Uyu munsi rero yari Car Free Day cyangwa se siporo rusange, ariko kuwa kane ni iseka rusange. Muzaze muri benshi Camp Kigali. Amatike aracyahari, ariko ashobora gushira anytime, ariko no ku muryango azaba ari kuwa kane Camp Kigali, 20,000, 10,000 n'5,000. Dufite line up ya Danje Umushumba kandi na Musa, dufite Ben na Chance bazaba bahari baririmba "Nahoraga njya kuvumba". Muzaze kuvumba Gen Z kuwa kane, ntuzabure muri gahunda y'iseka rusange. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Ladies and gentlemen, give it up for Inkirigito Clement. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibaba, hareruya, rikabashima umutima ukomeretse, hareruya, niryo riwukiza ushonje we. Ayi wewe rirururu, ayi we ushonje, we ushonje rira bisi jori, reba ukuntu ndeba ushye, hareruya, we ushonje rira uhaza rirururushye, hareruya. Umugoroba mwiza, Imana ibahe umugisha, murasa neza. Ariko icyo mbabwira rwose, izina rya Yesu kubaryemera, ariko turigira irya mbere, ni ukuri ni ryiza, hareruya. Buriya niyo waba utarizi, haracyari igihe warimenya, kuko nanjye ntabwo navutse ndizi. Mu minsi ishize nibwo narijyagaho nkarinyonga nka gatatu, rigahita ryongera rinkubita hasi. Ndavuga nti: "Sha, ngiye guhita ndivaho ndyihorere birangire." Ubwo mu gitondo, kuna Satani ari mubi sha, ngiye kubyuka nkoze mu mufuka numva hari iryo nararanye rya firitiri. Ndavuga ni se noneho ndarivaho gutya? Ndavuga ni ngiye kurinywa bwa nyuma mpite ndivaho. Ubwo muri iyo minsi nibwo nari ndi no gutegura iyi show rero ngo nzaze kuyikora. Mama baraje arambwira ati: "Se uribuka ko ufite show?" Ntindabyibuka. "None se ufite inkweto zihanaguye zose?" Ndavuga ni wapi. Ati: "Genda uzizane bazikumesere." Ndagenda, ariko nzanamo ebyiri kuko arizo nari nkeneye gusa. Noneho nzizanye arambaza ati: "Se kuzanye izi gusa, ibindi bigenze bite?" Ndamubwira ni rero izindi nazibuze. Ati: "Wazibuze?" Ni nazibuze. Ati: "Wazibuze ureba iki? Waziburaga ureba hehe? Ubusanze zagiye konera abaturage, noneho ubu wambwira ngo iki?" Ati: "Sha, hita ugenda ujye kuzishaka." Mbabwize ukuri, ndagenda njya kuzishaka ahantu zakundaga kujya kona, ndazibura. Ndavuga ni reka nitahire, sindi bunamubwire ko nazibuze. Mpita ntaha ndiryamira. Hahandi agatotsi kaba gatangiye kuza, ngiye kumva numva ziraje. Ndavuga ni mbyuke njye kuzinyara hanze cyangwa nzinyare ku buriri. Ubwo ndavuga ntariko ziracyari nkeya, reka nzifunge. Mba ndazifunze, nzifungamo imifungo itanu, iz'ikimene ukwazo, inzima ukwazo. Ubwo noneho ndavuga ni reka ntegereze umukiriya. Ubwo noneho mama Pisa baraje ati: "Se izi ni angahe?" Ndamubwira nti: "Rero inzima ni 500, izitari nzima ni 200." Arambwira ati: "Mbabarira umpereze inzima." Ndazimuhereza. Ntageze mu rugo, ngiye kumva numva arampamagaye ngo: "Ariko ko nakubwiye ngo umpereze inzima ukaba wampaye izapfuye?" Ntizapfuye gute se? Ngumva zirimo ziravuga ugutwi kumwe, ubu urambwira ko koko ari nzima? Sha, ubwo noneho ndavuga ni sha reka nkwihorere, mpita nanamureka. Icyo gihe mpita njya gusura grand frère yari afunze hariya za Mageragere. Nuko ngezeyo mpita mbona abapolisi. Noneho barambwira bati: "Komeza imbere, urahabona abasurveillant, barahita baguhagarika bakubaza icyo ushaka, ubundi ubabwire." Ndakomeza kuri ba basurveillant, banga kumpagarika, mpita nihagarika imbere yabo. Barambwira ati: "Iki cyana ni ikigoryi, ntabwo uzi yuko kwihagarika mu bantu ari ibintu bibi cyane?" Bati: "Sha, tugiye kuzikunywesha." Ngira ngo ni imikino. Barazinywesha, barazinywesha, bakajya banazivanga, noneho bakanywesha Primus, bakanywesha Mützig. Yamaye. Ndavuga ni sha, izisigaye rero nimuzime nzitahane. Ubu rero n'ubu nanjye niko ntashye. Muramuke, Imana ibahe umugisha. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe, muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18, muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura, itatu, kabiri, kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu wowe niba ugiye gukora ubukwe. Ubu se ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kubwira ngo kaga televiziyo we na madamu uzamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko kantu ugiye kuri televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Kabukinga hongera inyana ubwatsi, Kabukinga hongera inka mu zindi, Kabukinga hongera inyana.